Umusatsi uri muri mwe? Niba arimo aragira gutya, ariko niba ntawe urimo, mwese mugire mutya. Bose bagize gutya, bishatse kuvuga ko nta mugabo uba arimo. Bishatse kuvuga, ariko ntabwo intambwe yaba iragera. Niyo mpamvu ngira ngo muze kumfasha mbasengera Imana. Burya Imana iranyumva. Ndaza kubasengera Imana kugira ngo namwe ibumve. Hanyuma rero muraza guca bugufi mu mitima, hanyuma dusenge. Mana, uri igitangaza. Niyo mpamvu nkweretse abasore bahagaze imbere yanjye. Ubarebye mu maso barakuze nk'ubutaka. Mana nziza, rero aba basore bahagaze imbere yanjye bateye ipfunwe no kubika imitwe kubera ko mukuru wabo ateye intambwe. Bafite kugambirira mu mitima, ariko umunsi wabo nturagera ngo nabo tuzabagaragire nk'uku nguku. Aba basore ni abasore bisiga, ntibagira ubabwira ngo ugire urugendo rwiza. Yemwe niyo batashe barisanga, ntibagira ubakira. Urebye mu mitima ye bafite agahinda, batungwa n'ibyo babonye: icyayi, capati, ibishyimbo, amandazi. Mana, ndagira ngo ngusabe, niba hari n'igicumuro bakugiriye ukibakize, ubakureho ikimwaro cyo kujya bahagarara ahantu nk'aho witse imitwe. Umunsi nk'uyu nguyu nabo bazateranire imbere yabo, imiryango yombi bagaragiye, bateye intambwe nk'iya mugenzi wabo. Nizeye ko ubyumvise kandi ugiye kubafasha. Kandi Imana, nubasubiza bazampamagare nanjye mbe mpari. Muvuge ngo amena basha. Hanyuma rero indirimbo nibugende mbatera, mugende muririmba, bamwe hariya, abandi hariya. Kiza wanjye, umva uko nganya.